Nichoki tu mataza dina na huisi ose ya hinduka imisozi da kuba ikajimu hege Nichoki tu mataza dina na huisi ose ya hinduka imisozi da kuba Hallelujah! If you see Gaye, Mokomede de Mongan, no Mombaragas Bush was the woo of Mammy Winch. Amen. Murachari has Amen. Nimbaragas Bush was the woo of Mammy Winch. Nimurang is the Mombar in Huaro Zos, Zima, Napana Zos, Zos, Zima. Kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Uko nta kintu gikomeye muri isi kuburiganya. Satani niyo ntwaro imwe azakoresha kurwanya abakristo, kurwanya bize, azakoresha intwaro y'uburiganya. Satani amaze gucumura mu ijuru bibiri zivuga ngo yamanukanye na kimwe cya gatatu y'abamarayika ni ukuvuga ngo n'amabrigade n'amabrigade y'abamarayika amaze gushikana ku isi anga abatamwe bice bine biriya mwene data yasomye abatware abafite ubushobozi abategeka isi y'umwijima abandi abagira imyuka mibi ngo ye ahantu mu ijuru Nibo bazabloke communication yacu n'Imana muzamukige Daniel yasenze amasengesho igisubizo kiraza ariko kirafata 21 jours cyarafashe ni myuka mibi yandi wo mu kirere iryo tsinda riza rigo ritorero cyane ah cyane haleluya itsinda rya y'imyuka ya noneho iyo abo rero nibo tukirana nabo kugira ngo tuneshe urugamba dukomere mu rugamba nuko ngo twambare intwaro zose z'Imana Bwana sifiwe sana nuko hagomba kubaho kwambara yagerageje kudetaya yaravuze ngo muhagarare reba nabo umuntu mukenyeye ukuri mwambaye hano mu gituza gukiranuka ngo ngicuma gikingira igituza hano ngo mukwese inkweto ngo ari bwo butumwa bwiza bw'amahoro ubiteguze ngo mutwaye kwizera nk'ingabo ngo ariko muzuza mugenda muzimisha imyambi y'umubi yakumurira twe ngo mwambaye ingofero ngo ari bwo gakiza mwambaye ingofero aragakiza Bwana sifiwe sana cyane haleluya ngo nimumara ngo mutware inkota y'umwuka ngo ari ryo jambo ry'Imana iyi twaro ya gatandatu ngo yakarini ngo ni mumara ngo musengesha umwuka iteka ibyo bwose bwo gusenga no kwinga izo ni intwaro zirindwi ariko zitanu nizo kwikingira zibiri gusengesha umwuka iteka no gutwara inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana nizo zo kurasa gusa adui ariko izindi zose ni intwaro zikingira kuko mubizi Bwana sifiwe sana cyane haleluya Ni fitu boba kuta sakera yo Imbiru musara buoni mabasi Se Aki suru kuru aku uki Ah! Chani hallelujah! Harachari ziringiro Kowa wimaragasha mimi leo nisha yo muri Kristo Haleluya uburiganya uburiganya ipursa 90 ni kintu gisa n'ukuri ipursa 90 n'ukuri ipursa novuga nka 10 nico kinyoma ariko uburiganya n'ukuri uzuwa ma umva kwa rukuri kandi abantu benshi bazi ko satani
ari kintu cy'amajanja cyirabura birebire ونحن نحن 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 أزايتيزا umuntu akamushyiramo umwuka buriganya none uwo mubona ukabona ari inshuti yawe warangize kamenya neza kuko satani akugwanye wa musu muzamubwira ngo Yesu yabwiye Petero ngo subira inyuma satani muzamubwira ngo Petero yarebye satani nuko byari biko biva muri Petero bari buriganya kamuri vera Ungola kumekuto wasio shida Lakini wanao wa mabibi wengi Mchungaji kitaka kosa nana Awambie Satana za maige uza kama malaika wanu Akamaterana Arikwari malaika umutu Apana malaika umujimu Malaika umutu Akamashika mikarisa Akamaterana Lakini abantu ntibabime akajigeuza mbekuwa rangi nyingi akajiingiza kwa si nukufuwa nguburiganya maana satani yako nashuruburiganya musu nguburiganya Yesu amu sanga kumusozi ngomazi misi mirongwine na majoro mirongwine atarya nyo nungwa kwa shuruburiganya aramu kwirango se uruma na wima kandi tuturabizi uruma na wima no nikute wakuma kuchukwa neza kukira lero ayi ayamabui n'ububasha n'ubushobozi bwo kubwira ayo mabuye ngo nahinduke umusima n'umbarubiyo ngo biranditswe ngo gutegeka kwa kabiri ibyo cy'umunani Yesu yagaruye amagambo musa yari yaravuze gutegeka kwa kabiri ibyo cy'umunani murongo wa gatatu aravuga ngo biranditswe ngo umuntu ntatungwa n'umusima gusa keretse amagambo yose ava mu kanwa k'Imana satani nawe yamaje muri zaburi buriya satani numu igice cya 91 n'umurongo wa 12 n'umurongo wa 11 n'umurongo wa yamamujana ngamushira ku rusengero k'urusengero ngo aramubwira ngo wewe rebo wowe gusutibuke hasi utibuke hasi kuko byanditswe muri zaburi ya 91 umurongo wa 11 n'umurongo wa 12 ngo izagutegekeshereza abamarayika bahe umve kubye mvuga ibyo yavugaga 80% umvuga zamuri bari cyaje haleluya Uno kuri umva kwa rukuri biranditswe nyi bizagutekekesheza amareka baye ngo bakuramire kugira ngo utazo kuza ibirenge byawe hasi Yesu amana wa ugerageze uteka imana ya ukagerageze teka imana yawe kandi ngo aravuga ngo ndakuretse ariko sha nzaguteka undi munsi akandu kwize la fontaine muri primaire abantu bigiye muri Congo namwe na data ari yigiye Burundi li programme mu la fontaine twakoza kantu kakantu kaka recitation le corbeau et le renard la fontaine no rwa kan tena ba kamala reina ba kwize muri primaire ka eh kamala reina wa se fami no arfa mbra eh o da ma o ma eh sinu ta jinda kane kan utagomba kwibagi eh zamre yesu ibyo kuri mana imbabazi niyo yatanze yesu ngo afe ibyo kuri mana imbabazi we niyo yatanze yesu ngo afe ibyo kuri mana imbabazi we niyo yatanze zamura nyamujongo renare ndagira ngo urukwa sanga unani
kinyamujongo gifite inyama muka gasungura sindago niburire ngo kugere ni gute mboniriya amaka reka nkoresha umuri gahe kevuze tishuri kevu mesamble metri corbosiri enar preperche tene sombe hata uri mwisa ariko ubwo gwizubira abantu bose bazavuga ngo uri mwisa aho tawo nta muntu ntawe ntawe hantu wese tawo ntawe batubwira mwiza ngabe mwabe atantifa cyo gutegera ikiri bukurikireho uri mwisa aho iyo nuwo mukara wawe uzuka yangana iyo abantu babonye ariko kugira bya kulere nzizi ukuntu uwo mukara wawe uteye ubwo no no kuri caravan zabambara hanga ha yumwe niwo niyo ya ariko no no wariri abantu bose bazamama hey niko bando bavuga ati anone none kuko kurangiza nubwo ntandirimbe akaririmbo kagufi kugira ngo numve injiga atega nguririmbi ngo asamwe kuririmba yanyemera tu Renard yavuga ngo niki nari nkeneye sigaye ndigendeye cyo nari nkeneye kigezeho bagaya turangiza tukavuga ngo apprenez que tout flatter vit au dépens de celui qui l'écoute cyiko atabazwa riganye ngo mishuri apprenez que tout flatter vit au dépens de celui qui l'écoute umuntu wese w'umuriganye abeshijwe n'umuntu mutegama iyo uteze umuriganya ma byanga byaku uzufatwa mutewe satani bwana sifio sana mu butumwa bwiza bavuga ngo ntimukiganyire mbere kandi ngo kuri kandi ntimukiganyire ngo muzarye iki ngo muzambare iki ngo mu iki ngo udata mu nsungu arabizi rwose ko mubikwiriye byose ngo ariko mubanze mushaka ubwami bw'Imana ngo bwukiranuka kwayo n'ibindi byose ngo mbese ngo uyu ubugingo bingo te buruta ibiryo eh arahantu ari kibazo kivuga ngo ese ubwigo te buruta ibiryo ese imyambaro umubiri nturuta imyambaro ni ukuvuga gute satani aza dushukisha kandi abantu benshi bishwe n'ibiryo ibiryo gusa gushukisha ibiryo ugatanga ubugingo bwawe abandi arimo bashukisha imyambaro bagatanga imibiri ya uvuze makeya abameshi mu yumva nitaingia lango lake na sifa moyoni nitaingia washa nitasema ni siku njema anageipa ibiryo byisha abayumve benshi ibiryo byose abakozi benshi ibiryo gusa kandi uburiganya ibiryo gusa mwina duhurira hanga yakugurira inkoko abakobwa benshi bishwe n'ibiryo ubu ni ubutumwa bwiza mureke tuba tuvuga ubutumwa bwiza si kinyambure niyo mpamvu ngo yengwa vuze ihi ubutumwa bwiza ni ijambo ry'Imana amen abakobwa benshi bishwe n'ibiryo gusa inkoko gusa ukamugurira inkoko ugatanga ubugingo bwiwe Torikiye kiragiye ni mubaru rizontama Tangu vuki kwa kanyu kukawe Nata ose Abafa nuna vize Wafire mumami Yesu Hallelujah! Amen! Hey! Kusu! Harabande wanu kuguri kumwambaro gusa umwambaro Satana zake nirangwa gushukisha Agutwara icy'agaciro aguheza ikintu gicenda gusa na pirate kidafite agaciro namara twari kiya kintu cy'agaciro kiri muri wewe nicyo azahiga mu gitondo na nimugoroba azayirukanka ahahiga cy'agaciro kiribitse muri wewe nicyo bituma Pawulo yandikiye Timoteyo ngo kibitsanyo cyiza wabikiwe uzukirindisha umuntu wese afite ikibitsanyo nicyo satani azayirukanka mu gitondo na nimugoroba noneho kugira ngo akibone satani azakoresha pariforose bagufata gutsinde muri mutaru oyaye satani azakoresha uburiganya kugira gusa ngo kijya kintu wow akikure muri we rinda neza cyo wahawe rinda neza icyo wahawe hatagira upfa
kami kugira ngo mudatsindwa n'uburigenye rwa Satani Chambuki imana urwandiko Paulo yandikiye Timoteo nani Abefeso urwandiko rwanditse arugira ibice bitandatu kandi ibice bitandatu abyita amazina atandatu gice cya mbere yacise gice cya mbere yacise imigisha itagira akagero ibonerwa muri Kristo Yesu igice cya kabiri acita ubuntu butagira akagero bubonerwa muri Kristo Yesu icya gatatu acita ubwiru butagira akagero bubonerwa muri Yesu igice cya kane acita ubumwe butagira akagero bubonerwa muri Kristo Yesu icya gatanu acita ubuzima busha bubonerwa muri Yesu icya gatandatu acita intwaro z'umwuka zitagira akagero nazo zibonerwa muri Yesu aho yatangiye avuga ngo imana y'umwami wacu Yesu Kristo ngo ariyo na se ngo ushimwe kuko yaduhereye muri Yesu Kristo ngo imigisha yose yose kubera impamvu zigera kuri zingahe reka mvuge zike ijambo rya mbere ngo nuko imana yadutoranije muri Kristo ngo isi itararemwa ngo kugira ngo duhora tubiba abera imbere y'imana utura n'abaziranenge niyo misiyo imana yadutoranije muri Kristo Yesu nuko kugira gusa ngo tuzaduhora tugaragara turi abera imbere y'imana Kwa neema kubwa kweli tumekombolewa sisi Kwa neema, kwa neema Kwa neema kubwa kweli tumekombolewa Oh, anadamu kwa neema Hallelujah Tekireza kutora mwana Yesu Kutora nirwa muri Yesu Isitaraba Kugira ngo twadohora turabera tubabera imbere y'Imana umwanya wari wose Imana tubone ko turabera ariko tuboneye muri Yesu Kristo icya kabiri iravuga ngo Imana Bwana zifiwe sana kuko yagambiriye kubwo urukundo rwayo kuva kera kose ko tuzohinduka abana b'Imana njewe ndatekereza ngo nubwo ndatekereza ni njewe nubwo Adamu na Eva batakoraga icyaha muri Edeni Imana ibarazanywe no kugira gusanga tuzohinduka abana bayo uko byari mu mugambi wawe ngo kuva kera eh kuko ngo yagambire ngo kuva kera kose kuko tuzohinduka abana bayo ngo tubiheshejwe na Yesu nta kindi kintu kiza mu buzima ko kuba umwana w'Imana umwana niko gaciro ka mbere Yesu Kristo yaduhaye kuba umwana wanje buriya habe nubwo yobikirara habe nubwo yo izo kwitwara kose n'umwana wanje ariko bukira ariko wanje hatso mukuraho kuba umwana wanje nubwo yoza yica abantu bano muha ngo zavuga ngo umwana wanje ngo yisha ba ariko ngo wanje nuko kuvuga ngo twabaye permanent twavuse mu ruzara rwa rumwe muri Kristo Yesu ubu turabana b'Imana ariko Yohana yanditse aravuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye abo yabahaye ububasha n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana kandi ngo bundi babzawe n'amaraso y'umugabo n'umugore abo babzawe n'Imana niko Pawulo yandikiye Abakorinto ngo umuntu wese iyo yinjiye muri Kristo Yesu ngo aba yabaye cyane umugisha ngo ibyakera bose ngo biba byamaze gusa kandi ngo byose bikaba bihinduse bisa kandi ngo ibyo byakozwe na Kristo Yesu ngo wiyunze natwe kuvumwa ngo byakozwe n'Imana ngo wiyunze natwe kwa Kristo Yesu Bwana sipe sana cyane haleluya cyane haleluya arabubwira imigisha hari imigisha igera kuri 20 yabavuye mu gice cya mbere ariko ngira ku gice cya 15 abona ko badahaba bubabyumva aravuga ngo reke mba arabasengera hari sengesha aravuga ngo nkimara kumenya uburyo mukunda be kamenya n'uburyo mukunda gusenga mwakishijwe ngo nicyo gituma mbasabira ku mwami Imana ngo kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ngo ariyo data wa twese y'icubahiro ngibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abe transforme atangire kubona ibyiza by'Imana zamutura cya Yesu haleluya Bwana sivuga sa nk'amaso y'imitima yanyu ahwezwe ni mumara mumenye ibyo mwiringizwa ni ye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza Imana yarazabera mumenye n'imbaraga zayo nishi zitagira Imana yabiza kandi ngo mbaraga zihaye muri Kristo Yesu umunsi yamukuye mu bapfu imbaraga Imana ntiyazisubize imbaraga izo mbaraga ziturimo tu izo mbaraga zidukorera nshaka kutwereka kuko muri Kristo Yesu dufite ubutwari no kumuri byarimbye ngo wa Yesu dufite
kumva dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye uko yatubwiye umusaraba guru tayundi ugweduka abana b'Imana umwana w'Imana gwe tutakabiri mvuga amagambo kabiri bitumara dusoze bona sifwe sana avuze amagambo abiri amagambo menshi ariko reka mvuge kangahe kubera impamvu z'umwanya waje arabwiye ngo namwe yarabasuye mwebwe abari bapfuye musizi byahani bikimuro byahani ngizo mwagenderaga mwo kera mugakurikiza imigenzo y'isi mugakurikiza no mwamutegikire nako twabigendeye gamba kuva kera kose twabaga izo nizo twabaga ngo dukurikije imitima kamere yacu ariko kuko Imana ari umwami w'imbabazi ngo yaduhindukanye na Imana Kristo ngo twebwe ngo bari bapfuye ari umuntu w'Imana ngo nibo bwadukijije ngo nuko ngutsinda na Kristo cyane haleluya cyane haleluya Imana tuzurana na Yesu ngo tuzamurana na Yesu ngo tuzanye na Yesu Hallelujah. Then I'm going to tell the community. Look with it. Bow with it. You don't have to be able to do it. Nibs and I can name on Perezida kavuga ngo ndababariye mwese mugataha nta kindi kibaye ariko ubuntu nuko haza umuntu akavuga ngo njewe imyaka wari warabaye kondana njewe taha njewe njewe ugiye kwirangiza igihano cyose baba ushimwe Yesu nambaye makosa yawe yose wera none peza makosa yawe nanje ngo wabikiranuka genda mu muhanda uwamugenda urumukira mu muhanda ahantu hose muza wewe ngo uhaye ubukiranutsi bwanje njewe nsigaranye nukuvuga ngo Yesu munsi yari yambaye gukiranirwa kwawe Imana yo nyine ubwayo yamukubise amaso ngimwe ngo yerekirayo ariko Imana we nige gikunde kesheje wa mana wana sifwe sana Hallelujah. Chan hallelujah. Chan hallelujah. So again, I give you a Kuban. Twist the denominator come. Denominator come. So the Huri and Kim. No good quiz. Oh, those who wasn't to give. So we say, Mammy is. So we're happy. Ah. Chan hallelujah. Ah, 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 ah
Imana izabagirira neza Imana ibahe umugisha amen.